Sikiga rimwe. Yeah. Dutangira gute rero? Hey! Nuko dutangiye, dutangiranye n'umwana w'umuhungu, byanga byakunda ari kumwe n'iki, n'umugore. Nuko tuyitangiye, umwana. Hey! Bayise Rude Boy. Dore umuryo umugore arimo. Murabizi, filime nzana n'ubwenge, ndicagurira. 不记得了。 Nta na kimwe nibuka, buri kimwe cyose narakibagiwe, nta na kimwe nibuka n'amagambo y'umwana. 当时的情景。 Sinibuka ibyabaye, ntabwo nibuka ibyabaye. Hey! Umva amagambo dutangiranye nayo, mw'abantu mwe. Ibi ni iki? Umva amagambo. Burya ngo umwana apfira mu iterura, na filime ipfuye ipfira mu ntangiriro. Ipfura hehe? Mu ntangiriro. Ye ngo iki? Umva amagambo. Hey! Ababiri dutanye nabo. Ngo iki? 我什么也不记得了。 Nta na kimwe nibuka, buri kimwe cyose narakibagiwe. 你 Narakibagiwe. 回忆一下当时的情景。 Mwana muto, gerageza wibuke ibyakubayeho. Ni umwana kuba umwana ukajya kwibuka, ubwonko bukamuhereza, ubwonko buramuha, ubwonko buramuha. Jya! Ubwonko buramuha filime iraha. Nibuka mfite icyuma gikubita umuntu, icyuma kigwa hasi. Bayise Rude Boy. Ese ko nababwiye ngo iyi filime irashekeje, ishekeje he? Kurikira filime gusa. Papa Bwenge mba nicaguriye. Nishe mama wanjye, yishe mama we, yishe nyina cyangwa yishe nyoko ki? 支离破碎的 Nta na kimwe yibuka. 我妈妈， Gusa icyo nibuka, 我不知 nishe mama kandi sinzi n'icyatumye mwica. Jya! Umwana akibona afite icyuma, akikangamo we atansi byose byarihanaguye. 灵魂，没有神。 Muri make nta buzima mfite, ahubwo niyumva ko ndi umwicanyi. 尝试了很 Umwana atangira tuganira inkuru yiwe. 多治疗， Bimeze bite? 但是效果都不明显。 Sasa uyu munsi 必须现在还是处于自我封闭的阶段， bari kubaza amakuru y'umwana. 比我们想象的。 Ise ari hano, yaje kumureba. Nta nubwo umwana arebwa icyamubayeho. 他现在最需要的是家人的陪护， Gusa dukeneye umuryango we 他的父亲 gukomeza umwiteho. Kumbe hari uruhare uri kureba umwana hafi aho, hafi hari uri kureba umwana we. Dogita, aya ngaya ni amakuru yaturutse ibukuru. 是，这是去 Dogita Zanga. 了解事情的经过。 Hey! 最需要的是家人， Mwihangane, nubwo mbere nanjye mba nyibonye, mwihangane dukomeze. 他的， Aho hafi hari umugabo uri kureba. 这才是我最担心的问题。 医生，这 Umwana akeneye kugira mu muryango we. 是你要的 Dogiteri, 资料。 aya ni amakuru mwari mukeneye, mwari mwadusabye, yose twayabonye. 谢谢。 谢谢, urakoze. 谢谢ni ukuvuga no gushimira. 张老师， Dogita Zahanga, muganga Zahanga. 这是区区 Uyu dogiteri Zahanga muze kumwibuka. 资料， Aya ni amakuru yerekeye kwanga. 希望能帮到你。 Ndakeka aya makuru arimo ibyo ukeneye byose. Ye! Mwana bamwise Kwingi Wungu. Ye! Kwingi iki? Kwingi Wungu. Batangira kuyacishamo amaso. Ese bayise ngo iki? Bayise ngo iki iyi? 2012年 2012 周二 mu kwa gatatu ku itariki 26. 玩到凌晨4点。 Byari kuwa gatandatu. Rero. Narazaga buri munsi namara amasaha 3 ndimo nakina game za video game. 下来， Rimwe na rimwe narasinziraga. 天 Uyu munsi ntari nabashije kuba nabona ikigo gishyashya. 起码今 Yari yabonye ikigo gishyashya, bamukoreye transfer, bamuhinduriye ikigo. Sasa umwana yagombaga ku kigo. Yewe, hari hakurya haje umururu we, hari umururu waje kugira gutya. Sasa Iridafonsi na bagenzi be ari hakuno kureba muri binocular, akagenda areba amaguru y'abakobwa. Yewe data we, kumbe kuranda ibigoryi, ko biri kureba amaguru y'abakobwa. Bigoryi, nababwiye ngo iki? Aho we mwabaginga mwe, ababwiye agafilime ni keza. Yeah. Nimucikwe rero, nuko tugatangiye. Ku ruhande bikagenda birunguruka amaguru y'abakobwa, bizamura amajipo. Neridafonsi, bino bihungu ni ibisazi, bigenda biturunguruka. Mu ndinde bavandi, mu ndinde, ni ibinyarugomo. Neridafonsi na bagenzi be. 了，斑点的， 你肯定眼花了。 不可能，我绝对是 Se mwana, kuki mugenda munsiga mwana? 让开。 Ku ruhande hari undi waje, hari undi waje. 谁啊？ We urinde sha we, waje aza kubita we, nta mikino afite, aza kubita. Dore kwinjira n'ubwo buryo yinjiramo nta bintu byinshi, nta kavuyo afite. Isaha niyo we nta inifomo yambaye, ngo ni umunyeshuri mushyashya muri iki kigo. Hey! Ni wa mwana twatangiranye nawe we! Byagenze gute? Bimeze bite? Afata intebe yiwe ayitandukanya n'iyo mukobwa begeranye. Ni mu ishuri dutoye naryo. 你丫这个欺 Kigoryi, ntuzongere kumenyera unyinisha zahanga. Ildefonse, hagarika imikino. 定！ Ikindi gihe wamugenga we zakuri gasura. Ildefonse. 我们班 Muginga aruko. Uyu munsi dufite umunyeshuri mushyashya watwiyunzeho, bamwita Kwanga Wanga. 你上台自我介绍一下吧。王区区， Kwanga Wanga yahamagaye. Kwanga Wanga ni umufungamutwe. 王区区同学有点害羞， Reka uyu munsi tumwakire. 继续上课。 Mujye murebera, aracyari mushyashya. 第一天上学， Reba, 我们上校服， umunsi wa mbere waje 刚刚 watangiye ibintu by'urugamba, by'indwano, byo guhana n'abanyeshuri. 差点和同学打起来。 Ati nakuburiye bwa nyuma na nyuma, ni mwarimu gusa, wicunge urumva wa mwana we. Gusa ejo uze wambaye inifomo. Ku munsi w'ejo ufite kuza wambaye inifomo. Ibwatse ku ruhande. 转学第一天就惹大麻 Buri munsi nabaga niteguye yuko ndaza kwisanga mu bibazo. 仗， Abandi banyeshuri babaga biteguye kunyuzura. Bari abanyeshuri batatu, agatsiko kari Dafonse, kumbe bagenzi be 习惯了。 barazaga bakamunyuzura. Ni Wanga, barazaga bakamunyuzura. 王区区， Kwanga Wanga, Kwanga Wanga, banyeshuri bakamunyuzura mu ishuri, yari mushyashya. Kwanga Wanga. Twatangiranye n'uyu mwana atubwira yuko yishe mama wiwe. Muhagarike Kwanga Wanga, fatira ikigoryi. Umwana ni umurakara, afite amagambo make, ibipapuro byose arabita n'amakaye yose arayaca, arayicira. Ildefonse ari 笑死人了！ Shamani, uri ikigoryi gusa, uri ikigoryi, uri inanga. Tugende rata mwana. Abwira ama ibirara bye bacanga irangi ku ruhande. Yaje gutoragura inyandiko yiwe ku ruhande, hari uwaje aramufasha, ni Kanyina mwiza, ni Kanyina mwiza karaje karamufasha. Burya ngo ntabwo abantu bose abareka ari babi, kandi siko abantu bose barabahemu. Yaramufashije ntiyanamushimira, umwana yicangira irangi. Bakomeje kwiga. Ese uyu mukobwa bamwise ngo iki? Ageze gutya yabonye zimwe muri za mpapuro zaguye hasi, hakuno hari urwasigaye rumwe rwa wa musore Kwanga Wanga. Kumbe ku ruhande byamuniyuzuye, araza amanura ipantaro, dore ibikarisi, ibikarisi bya Ildefonse. Ildefonse, Kwanga Wanga kigoryi urambona. Ildefonse akurikira umuntu. Ildefonse, Kwanga Wanga wa muginga we acyambaye ipantaro, garuka, garuka hakuno sanze ikigoryi. Akana bakanyuzuye, ariko nako ni akarara. Turi mu kigo, filime nabazanira umuti wazo. Hey! Turi mu kigo. Ku ruhande Ildefonse akata hakurya, kana ni akabandi, ni abaginga mwe. Ataruka ikigo hakurya, dore nguriyo mu ceceka, dore deregiteri, dore mwarimu, dore mwarimu, mwarimu Oye, yakurira ya umwana ararabura. Mwarimu, n'ibiki numvise mugiye gutoroka mwa baginga mwe? Bigoryi abona ko bigiye gutoroka. Dore mwarimu n'umweyo, mwa baginga mwe, mugaruke. Dore mwarimu siyari neza neza, nibondo nibondo. Ku ruhande ntibwatinze, mereza agakarita. Sasa umwana araza ahangaha akaza akikirira amagemu. Oye, hari uwaje, uriye gukora biki? 妈， Kumbe ni mama we. Akora ikigoryi, ikigoryi nakubwiye ngo iki. Sasa ikigoryi kiraza kikaba amafaranga, kikaza kikinira amagemu kwa Bosco ku isomero. 悔改到家了，把东西给我。 Ikigoryi nakubwiye ngo iki, nakubujije gukina amagemu. Uraza ahangaha ukigera kwa Bosco ku isomero, ukirirwa ukina amagemu, kibye amafaranga. Ubwatsi ku ruhande, umwana afata urugendo asubire ku ishuri. 等等我。 Wanga Wanga negereza agakobwa bicarana, tutaramenya izina ryako, kaje kamukurikiye agakobwa. 日记， Uru nguru ni rumwe mu rwo za mpapuro zawe zasigaye. Ararumuhereza, ararwitegereza, ararufata, arajugunya. Kuki urujugunye? Ni ka gakobwa, ntabwo turamenya amazina yiwe, ariko rugitangira. 这是81年中唯一一次回家。 Sasa yatangiye gusoma. Umwana uri ahangaha we arifuza yuko papa wiwe yazagaruka mu rugo. Wa mukobwa we, 第三， uri umusazi, ni ngombwa ngo ubangamire abantu bose? 前了，对着我想 Ariko urwo rupapuro 而已。 nari narukuboneye, narusomyeho byinshi. Sasa umusore urahanga we, umwana urahanga harifuza yuko papa wiwe yazasubirana na mama wiwe. Umenye bari barahanye divorce. Kurikira filime, akana karabirebye karumirwa kagakobwa. 不要离我那么近。 Ya mukobwa, hagati yanjye nawe hagomba kujyamo intambwe 5米远。 wenda nka metero 5 tugatandukana intambwe 5. Yeee, kandi nta kibazo dutandukane. Baratandukana. Aka gasore ntabwo akeneye umuntu uba ukari hafi kawanga, ntabwo wanga akeneye umuntu muri hafi. Sasa ku ruhande 学校不是在这边吗？ kubikase izindi nzira ntabwo uraza ku ishuri. Umwana yikatiye izindi nzira ntabwo ajya ku ishuri, yanyuze mu nzira z'amabandi. Abana bajya kunanirana batangira gutya. Sasa umwana aho yaje hari abari guturufuzi mu maraso imbunda yanjye AK-47. Ikigoryi kirashaka imbunda ya AK-47 wumve. Ndashaka imbunda yanjye ya AK-47. AK-47 izambura mu Rwanda zirahari. Imbunda yanjye iri hehe? Ikigoryi bagitwaye. Ikigoryi ngo kiri kurasa ngo tadada. Wa mwana we naguhawe ikaze hakuno. Ntabwo mbere kuzakora. Tere ntabwo sohoka. Sohoka. Ntuzongere kugaruka hakuno. Akana baragasuhura. Kanze kujya ku ishuri kari kaje ahantu banywera urumogi ibintu by'ibitabi. Kumbe kagakobwa bakita yoyo. Sasa yoyo baramuha ikaze fanga fanga. Afite umunsi w'amavuko. Ese kuki tutazajyayo? Sasa ubwana bugeze muri iyi mibyiruko usanga bwireba mu ndorerwamo. Abana bato ndabafite ndabizi. Kugira gutya sasa arakiri kwireba. Ati muri weekend ese uba ukora iki? Kuki utakomera tukazajya kwa fanga fanga mu kirori? Muri weekend shaka umunsi wawe uzaboneka tukajyayo. Uyu mukobwa ameze nka se. Bombi ni abafungamutwe kandi papa we ngo ni umusirikare, yahoze ari umusirikare umufungamutwe. Niko kuri se. Yewe yoyo. Ese wowe ntabwo urabitangira? Ubwana buto. Uyu munsi washize ukwezi kumwe nibwo nabitangiye, natangiye kubibona. Natangiye kubona nyine bizi. Ubwo muri make nyine mama yarambwiye ngo nayahindutse umugore nanjye ubu nabyara nasama kada. Hase ni biki byatangiye ko nabizi ngewe? Ni ubwana. Ariko ntukigira akagoryi para, ntukigira akagoryi. Urirengagize kandi kukubwira ibijyanye n'imihango. Miliyoni n'imihango. Imijyanye n'imihango nyine y'abakobwa. Kavuze cyane karashyanuka. Abana banyeshuri barabyumva. Barabyumva mbonye uruzura rubi, mbonye isura. Dore isura, dore isura, dore isura neza neza ni nka santima neza. Ruhande barabyumvisha abana banyeshuri barumirwa. Uyu munsi turaganira ku buzima. Kagize isoni karasohoka. Karavugishijwe kavugwa n'ibitavugwa. Barasetse. Mwarimu ariko abibonye. Yoyo. Kwanga wanga ari hehe? Kumbe wa mwana yagiye kare. Yabuze we yiga bishatse. Yaba bayise Lord Boy. Ku ruhande yaje kure. Wanga. Kwanga. Ati uyu munsi twahawe homework ariko ntugeze uyikora. Mwarimu yakumbajije wa mukobwa menya business zawe, menya ibyawe. Ariko ni ngombwa ngo mbangamire. Nta wundi munyeshuri waje kundeba, niwe wenyine uza kundeba. Ibyo ni ibindi. Yego nta kibazo. Wakigoryiwe karivumbura kamwitayeho. Ariko umusore uhanga we naga. We mwitonde mugende buke buke. Hatagira n'ikintu na kimwe mutahasi, hatagira ikintu na kimwe mutabasi. Buke buke. Muraho niha uraniha nyine. Uraho ni nko gusoza. Nanjye mfite ahangaha kuno umwana w'umuhangi w'umuhungu. Kandi turabizi turabaturanye, tugomba abana bacu nabo bakaba inshuti. Sasa n'abaturanyi agize gutya sasa. Bombe n'abaturanyi bafite abana. No muri kigero kimwe, udafite agakobwa udafite agahungu. Ngwino dufashe. Wanga wadufashije. Ibyo ni ibibare bagiye mbafasha ibiki. Ngo iki? Kana nagafunga mutwe n'amagambo make. Agakobwa karazana ibintu byo kumenyera ariko wapi? Burya iyo ushaka kugira ngo umukobwa agukunde, wirinda kumukunda cyane. Iyo umukunze cyane urumva ukuntu bigenda? Aguca amazi, urukundo araruruwengwa. Ubundi babyiza kugira ngo umukobwa niba mukundanye rimwe na rimwe umuca amazi. 永远在抱怨。 Kigali 抱怨爸爸不回家，抱怨打麻将输钱，抱怨我不学习，成天惹祸。可是他的抱怨什么都改变不了。 Sasa umwana uruhanga we aratubwira ati rimwe na rimwe akenshi We yabaga yibereye mu mikino. 站住！ Kigoryi sasa kare bashwanye na Edafonsi. 上次账给你好好算。 Wa mugenga wumvaga ntazongera kukubona n'undi munsi. 你敢打架，我就报告老师。 Edafonsi nimuramuka mutangira imirwano ndabibwira mwarimu. 在玩玩而已。 Oya turimo mu mikino ariko turi inshuti ariko. Kigoryi gusa. 我 Hasi ubundi mukobwa ko mbona ibintu bitabo byakuremereye watse nkagufasha. Ndabyifasha. Nimukamenyere mwuka apamo. Kigoryi uraseka iki? 你在下 Uraseka iki wakapfa? Muraseka iki? Filime iri hakuno. Kigoryi ndagukata ijosi. Kigoryi mana. Ndagukata ijosi. Uze kurya mu ishuri wanga akanagira ikigoryi. Ibigoryi byamugiyeho. Ku ruhande sasa mu nzira bamutegeye. Mu nzira bamutegeye wanga buri cyose bifata umujugunyo. Umujugunyo. Yewe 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 nyiri umutego mubi uramushibukana ibigoryi byarumiwe. Sasa ku ruhande uri aha ngaha we yategesheje icyo kurya ariko icyo kurya yategesheje nakeneye kukirya. Kigoryi bateze umutego hakuno bawuteze wanga. Wanga nazo gwe mu mutego. Kigoryi ujya hakurya atakubona akatuvumbura. Sasa bateze wanga. Wanga we akeneye kusa mu mutego. Kumbe mbere ya wanga haturuka mwarimu. Mwarimu mbere yiwe kumbe umutego waguye muri mwarimu Tsiri. Karabaye mama we. Tsiri yishe abantu. Kumbe ibigoryi. Ibigoryi mwabaginga mwe. Erega narababuriye, narababuriye. Kubana barakurika kwa Bosco kwisomero. Mane ndacica ndacica bari gukina game. Sasa baje sasa bari gukina game haje abapolisi. Haje abapolisi. Ku ruhande wangagize gutya abona abapolisi kare. Kandi hari ibindi binyeshuri bihari. Abona abapolisi. Kumbe kigoryi darafirime. Rebe kigoryi. Ukuboko kugikozaho kigoryi. Iyo umugingo uri kumenyera nini? Wa mugingo sasa azana ikarita y'abapolisi. Muri bande iki ni ikigoryi cyabimenye kare. Ndagiye tu. Muzansanga i Burundi tu. Muzansanga i Burundi niho hari amahoro. Ku ruhande ikigoryi gikubita na polisi. Sasa ntibwatinze kuri polisi. Sasa ntibwatinze abanyeshuri barabashinja kujya gukina amagemu ku isomero ha Bosco. Buri munsi ntabwo ukunda kwiga uba uri mu magemu. Wa mwana we reka ngende reka nigendere. Sasa yahamagaye ababyeyi biwe barakenewe mu biro. Kwanga yicara hakuno. Ni umwarimu uri hakuno akeneye kuganiriza umunyeshuri. Uyu munyeshuri ananiranye. Yahamagaye zahanga wakereye mu biro. Wibuka dutangira iyi filime uyu mugore abaza umwana mbwira ibyo wibuka byose. Sasa yarasinye niba mukeneye kunyirukana munyirukane ariko mureke ngende. Akana karasinye. Ati uyu munsi nakiriye inkuru yuko papa wawe araza kuza. Papa wawe arahari kandi papa aragukunda. Akana kigeze akarara ku ruhande. Yoyo yakuze hakuno yoyo azarebe. Papa wawe yaje ihishe. Wa mwana va hakuno. Papa we naza arakurigasura ibintu wakoze. Mwarimu yabimubwiye umwana aje kureba se. Yatangiye kunanira mu bigo ngo bamaze kumuhindura ku bigo inshuro zigera kuri 3. Umwana baramubwiye ngo papa yaje, umwana yaraje ajya mu nzu. Uri gukora ibiki? Papa we naza arakurigasura. Umwana yakoze amakosa ku ishuri. Wakigoryi narakuburiye. Tega agatafari. Akana gateguye ibihano ukajya gatinya. Urakora ibiki? Ikigoryi kijya kwa Bosco ku isomero gukina game. Batangiye gukubitira ikigoryi hakuno. Sasa umugabo bamwita Wanga Dangu. Wanga Dangu. Wanga Dangu. Uyinkubitira umwana. Ikigoryi gusa. Komeze nkubite, komeze nkubite. Sasa umwana yabaye nk'igiti. Umwana inkoni yarasimenyereye no kumukubita ukabona kurushywa n'ubusa. Burya kumenyereza umwana inkoni akenshi ntabwo ari byiza. Agira wongere kubita. Wa kigoryi yarakubise ararambirwa. Ni buribwe. Umugabo ni buribwe ku ruhande sasa. Baturanye na bayoyo. Baraturanye n'abaturanye inzu ku yindi. Ya, ni bwatinze ku ruhande. Umwana agenda ni kenshi. Yoyo nawe ahari. Yoyo. Yoyo. Yego mama. 想什么呢？ Sasa zahanga wa mudogiteri, zahanga wa muganga, dutangira ko akanya ari umuganga ariko ubu ngubu ni umwarimu. Zahanga nta na kimwe ndimo kwiga. 老婆，你看到我 Ntibwatinze. 啊？我要着急开会啊！ Hari undi waje mvuye mu nama, aje asanga umwana atahisha mashini, imashini arayifunga, mudasobwa. Uko bigaragara umenya umugabo atishimiye yuko 玩电脑，你还帮他打掩护，你这妈还真要 batangiye gutongana. Umubyeyi 不让他上网怎么？ ati umwana ntabwo yemerewe kujya muri za interineti cyangwa mu kimwe afungure za Facebook. Burya mwa bantu mwe, nubona umwana wawe afunguye Facebook ari umukobwa, uzamusengere gusa, kuko ahanini ruriya rubuga nirwo ruri gutuma abana benshi b'abakobwa batwara inda mu rugo. Umuhungu aramucatira ati: "Se bimeze bite, waje ukansura?" Umunsi umwe batanaziranye. Ni ababyeyi mwe mufite abana b'abakobwa, mubarinde Facebook ya, mubarinde Facebook. Njyewe uri n'umukobwa ndi kukurambagiza ngasanga ukoresha Facebook, naba nkubenze. 个月的莲花清 Hey! 让你安生。 Ni ukuri pe, Facebook iri mu kaga gakomeye cyane kubituma abana bacu batwara inda mu ngo cyangwa bakabyarira mu ngo na Facebook. Ntabwo ari uko nyicirira urubanza, ariko ndabizi, reka ndi umubyeyi, tuba twasomye byinshi kuko ni papa bwenge ya. Sasa baribuka kawanga kakiri gatoya, papa we na mama we bataratandukana, ka kakiri gatoya, mwana wanjye. 就对着就 Sasa umubyeyi wese koko ni kabari aba yifuriza umwana we ahazaza heza, ariko biragoye burya iminsi ni imitindi. Uko iminsi yagiye yicuma, umwana yaragiye atandukana na se, mama we atandukana na se, bahana divorce. Ese bimeze gute, byifashe bite? Ntibwatinze ku ruhande, umwana hari ibyo yafunguye hakuno, bamwise wanga, tangiye kwandika. Mwana agira gutya akajya kwiga wenda nk'abandi banyeshuri, ariko umutima ukanga. Kubera iki? Ese uyu mwana akagahinda afite byagenze gute? Ize gutya sasa abona ishakoshi ya mama we, ishakoshi ayikoramo, yirukanka agira gutya kuramo amafaranga, reba kandi yibana na kimwe akuramo. Agize gutya yabonye agafoto ka papa wiwe atarashwana na mama we, batarashwana bakiri abageni. Birababaje mwa bantu mwe. Agafoto kari mu ikofi, umwana arebye agafoto asekamo. Ni agafoto ka mama we ari kumwe na se batarahana divorce. Burya ingaruka za divorce zitangira kare. Mu kirambagize umugabo ageze gutya ubona umwana yibye amafaranga. Uri gukora biki? Abona amafaranga mu ntoki, umwana arayibye. Umugore arumirwa: "Gute utinyuka kwiba amafaranga? Gute utinyuka kwiba amafaranga? Wa mwana we, uri umujura." Umwana nigendera, ntacyo bimubwiye. Ntukamenyere, ntukamenyere. Umwana ni ikirara, niyo mpamvu bayise Rude Boy. Umwana ni ikirara, yibye amafaranga ku manywa y'ihangu. Iki ndayajyanye, ndayajyanye, ndayajyanye. Sasa ukagenda akabona abandi babyeyi barishimye, abandi bana bari kumwe na basi na ba nyina, bikamubabaza. Aganene kenshi na mama wahari afite umwana wamunaniye wigize ikirara n'umubyeyi we. Umugabo ageze kumuta n'umwana ageze kumunanira. Mbega agahinda mwa babyeyi mwe tugenda tukagwisha. Gusa ahanini kugira ngo abana babe beza bituruka ku babyeyi. Niyo mpamvu iyo ufite urugo rwiza, ufite umugore mwiza, ugira abana bafite umuco mwiza. Niyo mpamvu uburyo uzapfe kujugunya, upfe gukora ibiki byose, ariko ntuzapfe gushaka. Ye mwa bakobwa mwe, namwe muharanire kuba makado. Burya umugabo nasanga uri kado, urumva azabikubahira, ariko nasanga n'ubundi wari kanagira ukarabe, baraciye inzira, nawe azayicamo agenda. Iyo nzira baciye nawe azayicamo yigendera, ntabwo muzamurana kabiri. Ariko nasanga ari kado, agasanga iyo nzira nawe yinyuzamo bwa mbere, azaharanira kugira ngo aguhe agaciro. 下次记得给我多带。 Sasa ku ruhande hari amabandi bari mu muhanda, abandi bana baka abandi amafaranga. We urajya hesha? Sasa bakwata ikintu wanga. N'ibirara, zana amafaranga yisigara sha, amafaranga yisigara arakenewe. Ku ruhande 别挡路！ Mwamviriye mu nzira mwabagenga, mwumvira mu nzira wangwekesha, uratinyuka ukavuga gutya? Sasa ibyuma bivayo, ushaka gupfa we, ushaka gupfa mwana, fata icyuma, fata icyuma. Aragikanda bikangamo, bwana bwigize uburakana, ntakihebe ntakaribwe we bwayi barikanze. Uyu mwana ni alien, ni roboniki. Barangije barirukanka, karabaye mama we. Sasa fandi ku ruhande hari fandi, hari fandi, police fandi agize gutya, fandi abona sasa hari umwana ufite amaraso mu biganza, byatinze. 被抢劫了是吧？ Ese wa mwana we wari wibye? 好了，我看还是先 Byagenze gute? 通知你父母。 Tugiye kumenyesha ababyeyi bawe ibyabaye byose, tubandikire iretire. 想想你父母的名字给你。 Sasa rero wa mwana we ugiye kwandikira z'ababyeyi bawe hakuno, 我根本没听这个， tubandikire tubamenyeshe. 我只想着 Sasa umwana atubwira ati muri ako kanya nyihura n'ibyo bibazo, nyihura n'ako gahinda, kubera nari nkeneye ahantu ndara, nahise nangira kunigira ikiragi. 怎样才能在这 Umwana yafashe umwanzuro wo kwigira ikiragi kugira ngo polisi imucumbikire. 晚上 Nuko yari afite yigize ikiragi. Ntabwo ndi kukumva mwana we, 凑合一晚上。 ngiye kugucumbikira iri joro, ejo mu gitondo nza gufata urugendo ugende, sibyo? Yego. Umwana bagiye kumucumbikira. Sasa akana ni kazima, ntabwo ari akaragi, ni akanyamayeri, kagira ngo polisi gacumbikire cyangwa mu kimwe batagafunga. Nomero z'ababyeyi ze barakabibajije. Sasa barakwereka mu gitondo busubuyu, mu gitondo dore abapolisi, dore pandagari y'amapine abiri, fandi kuri pandagari nibwatinze ku ruhande kuza kureba umwana ahantu yamusize nawe uhari. Umwana naga ikigoryi kiri kurya akazi kikiririmba cyambaye kute, yewe yewe shitimoja kigoryi so mbwiye ngo urikirege, ntibwatinze tuvuga nomero z'ababyeyi bawe tubahamagare. 你好， Uraho niha. 你儿子在华城警务处 Sasa umwana wawe ari mu bibazo, yene mugati 过来领一下。 Turagira ngo mujye kuri polisi tumukosore uwo mwana. 王继续， Mubwira ngo ni wanga kwanga wanga, 王区区， ni kwanga wanga. 喂，还 Ngo iki kutavuga 在吗？ kwanga wanga ntabwo muzi, 我没这个儿子。 nta mwana ngira w'umuhungu, nta rwanda rw'umuhungu ngira. Aramukupa ikigoryi kiramucika, we garuka garuka, bande baramucika, ikigoryi kira wangaranga wanga aruno. Nibwatinze ku ruhande wanga aruno na aruno. Sasa hakuno hari ibandi rihari, kumbe disi aruno hari ukuntu agira gutya wanga aruno. Aruno yagira gutya sasa. Yewe wa mwana urakoze, shyeshya shyeshya no gucimira mu gishinwa shyeshya. 我肚子疼，上个厕所。 Ngiye kuri tuwarete, ngiye kujya ku mujugunyo, ndaje. We nose mwana ndishyura iki? Kugiye kandi nta mafaranga unsigiye, ndishyura iki? Ye agize gutya akuramo agakofi, 别走啊！ uze kwishyura, ariko uretse kugenda unegereze ndagaruka arimo amafaranga menshi. Aruno nta mutima mubi. Gize gutya harimo ibipapuro, yewe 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 yewe, ese umuginga harimo ibipapuro nyam. Nibwatinze ku ruhande uko amasomo agenda yisunika, 4:30 baba bari kwiga uko bacuranga piano. Ya ayo ni amasomo bagenda bagira. Munyihanganire hari umwarimu waje. Sasa igihe cy'amasomo cyari kirangiye, barigaga bakagera n'aho basinzira, ni abana bato. Bayise ngo iki? Rude boy niko bayise. Nibwatinze ku ruhande aho yo yahari ari kuva ku ishuri. Sasa yo yaraje. Asanga hari buri kuganira ababyeyi ba Yoyo. 这话你说 Umwana nyamuhereza ibyishimo buri kimwe cyose. 了多少遍？你 Ati impamvu yose nari mari, umwana wamugize nk'ikimara, yirirwa kuri za Facebook, yirirwa kuri internet, ntangakiga. 你在部队那几年，游游他很好， Ariko urabizi Yoyo uwasanze ameze neza igihe wari mu ngabo, wari waragiye mu ngabo, mu kugaruka wasanze yo naramureze. Ye, niyo mpamvu nyine, niyo mpamvu nasanze waramugize ikimara, waramugize nk'ikigoryi. 所以把 Sasa bari ahangaha bo bapfa umwana. Yoyo yabyumvishe, yumva ababyeyi biyo babashwana, bamushwanira. 是不是还是他们 Umwana urahanga aratubwira ati 他们的要求？ sinari mfite wo kujya uwo munsi, 我已经精疲 ariko nafashe umwanzuro wo kujya kuba nandukanye nabo, 逃走。 nkabahunga nkaba bagiye kure. Umwana yafashe urugendo agende atandukanye n'ababyeyi biwe. Ababyeyi biwe batangiye gushakisha nawe ngo waba tuboneye Yoyo mwarimu. 我们已经放学， Yoyo duherukana mu ishuri, igihe ishuri ryarangiye natandukanye nawe. Yoyo hari ababyeyi be. Sasa ku ruhande hakuno hari akana kari gusabiriza, akana kari gusabiriza, kumbe ni Kananga na Runo, na Runo, kumbe Runo wanga agize gutya na Runo, kumbe agize gutya. Sasa abonye isa arayizi wanga kigoryi nzanura amafaranga. Kigoryi cyari kigize ibandi, cyari kigize umusabizi, kumbe ni inanga yacu. 钱还给我！ Ngarurira amafaranga, amafaranga barayajyanye. Nta bintu byinshi, amafaranga arayajyanye. Ya ni bwatinze ku ruhande Aruno. Aruno yarirukanse umujyi awumaza ibirenge. Ku ruhande Aruno aritsimba, bamwise kwanga wanga. Ifaranga yarikoreye atavunitse, ifaranga sha, ifaranga sha y'ubuntu, ikigoryi kira. Sasa umukobwa yaje ashakisha wanga, yewe ize gutya wanga abona nongera inda bwatse tu tata umuginga ntwariye amafaranga. Kagize gutya karamubura. Sasa kuza ku ruhande, wibuka iyi nyubako niyo yindi bakiniramo amagame ku isomero. Sasa umwana yagarutse ku isomero kwa Bosiko, kwa Bosiko ku isomero. 还给我！ 都给老板了，自己找他拿。 喂，那5块钱还给我。 Meza amafaranga yanjye ni amafaranga 5 yamereza. 自己找他拿。 Amafaranga nayishyuye nayahaye Bosiko. Womuki mereza amafaranga yanjye. Umva wabaye umuhombyi byarangiye, amafaranga yawe nayariye kare. Kigoryi kiraza kigakina amagemu hakuno gemu. Sasa akarahangana ko gakunda gemu, video game. 你小心点，快要死了。 Iki ngiki nicyo cyakuzanye. Tangira kumufana, tangira kumufana, kobwa gatangira kumufana. 会死了，我都 utaki. Ase ko nagushimiye wagiye ukandeka. 圈的那个男。 Ariko wanze kurasa icyo ngicyo cyice. 问你去哪？ Akuramo kutera ugiye. 上厕所。 Ngiye kujugunya. Urumva ngiye kujugunya kandi tujyane kujugunya. Sikigare wa muginga. Bajyane kujugunya. 对，他现在还没有。 Sasa Yoyo bamubuze, barebye ku ishuri no hirya hino babuze Yoyo. Umubyeyi yahangayitse ari kubaza abarimu bose. Iyo yabuze agahinda ni kenshi iyo nawe uhari. Uzi nka bwenge iyo atinze gutaha yagiye gukina n'abandi bana, uzi ukuntu mpangayika. Yewe 10几次，我才走了几分钟，你是天才吗？ Ndakeka iminota yarangiye tu, amafaranga yashizemo. 都7点了，你不用回家吃饭吗？ 啊？ Yari yishyuye kugeza saa moya, amasaha yageze. Sasa akana undi yagashishikarize kugira ngo atahe bwije, byageze saa moya. 孩子， Yoyo 我可能就跑掉。 mwana wanjye woze, 对不起， mbabarire mama ibyabaye. Kuki mbabarire ibyabaye. Yoyo uraje papa wiwe. 别让我说第3次。 Ngwino hano, ngwino hano, mbwira buri kimwe cyose. Usanga papa wawe. 吧，没事。 Ntugire ubwoba, papa wawe ntacyo arakugira. Akana kaje kureba se, isa ni buri. 抬头，停 wahoze, wahoze. 悠悠， Yoyo. 爸爸最讨厌逃兵。 Kutambwira. 我不是逃兵， 我听不到。 Ntabwo ndi kukubavuga cyane papa, mbabarire byabaye byose. Kanakumvishe ababyeyi bagatonganya, ariko agahinda ni kenshi. Sasa urahangana we. 现在来心疼女儿了，之前那么凶。 Urabizi ibiba ku mwana ahanini biterwa natwe. Kwa gutongana kwa hato na hato bituma umwana atabona uburinzi. 不行了， Nawe ugerageze utuze, ubanirane amahoro mu muryango n'umukobwa wawe. 将来哭都没地儿哭去。 Sasa urahanga kuko we yabonye guhora asakuriza mu rugo bigira ingaruka ku mwana. Umwana aba akeneye ko yisanzure, aganire n'inshuti ziwe kuri za Facebook na he hose ye n'inshuti ze. 吃一口， Sasa ku ruhande gerageza urye yananga. Kumbe papa wiwe yaraje ikigoryi cyakoraga amakosa. Papa wiwe yabaga araje, yari yaratandukanye na mama we, ariko akaza aje guhana umuhungu we. Umwana yarwaye. Hey! 不吃饭， Ikigoryi wanze kurya. Sasa ikigoryi ngo cyanze kurya. 你是在报复我是不是？ Ikigoryi uri gukora ibingibi ngo uhore uhore. 让让你吃， 你干嘛？ Reka umwana, uwo ni umurwayi, ararwaye. 你给我吃！ Irya wa kigoryi. Sasa ni papa we yakundaga umwana we, ariko yari yaratandukanye na mama we, bari bahanye divorce. Sasa kumbe iyo yo kuza gusura umwana uri hakuno yagiye kare. Ibirahure umwana yagiye kare, cyarirwaza kukagira ngo kirarwaye byahehe kinanga yabaga ni nzima. Umwana yagiye, iyo yaraje kumusura aje kureba uwarwaye. Arabizi kigira amayeri menshi, kirirwaza kikigira mu kigasa. Kumbe hasi ni kure, ni mbari ya mbari. Nanga yaciye inshinwa yaciye, ariko sha wigize inshinwa ya ku ruhande yabonye ikigoryi kiri hasi, kiri hasi. Kumbe ku ruhande umwana nuko twatangiye filime, ariko nibyo umwana ari kwibuka. Ese byabaye ryari? Nababwiye ngo nanjye ni ubwa mbere mbonye filime, ni ubwa mbere mba nyibonye, ubundi tugakomeza. Ntabwo nabona umwanya wo kubaza ngo ndebe filime, murabizi yeee. 你看起来很冷漠，你的内心却很温柔。 Sasa umwana baramubwiye ngo atangire yandike, akora uko ushoboye yibike ngo iki cyose byabaye. Umwana kugira ngo gutya akibuka afite ibiganza biri kuvirana amaraso. Umwana atubwira ko yishe mama wiwe, akica ababyeyi biwe. Ese bimeze bite? Byifashe bite? Iminsi yakomeza kwisunika. Ese bimeze bite? Hey! Ku ruhande iyo yahari urahanga we ntabwo aba akeneye kwiga. Agize gutya asanga isaha yiwe nayo yambaye isaha yiwe. Wanga icara nk'abandi banyeshuri, icara hasi. 王同学， Kwanga wanga icara hasi. 同学， Eh! Umwana arirukanka kwanga wanga. Gize gutya hari icyo yataye, hari icyo yataye. Gize gutya areba ahantu hose yagiye anyura. Umwana arirukanse, isaha yiwe nayo ari kubona. Gize gutya ku ruhande nta kintu cyabaye. Umwana ku ruhande yakomeje kwirukanka arebe, ariko biragoye. Aho yanyuze hose, aho yageze hose, niba hari icyo yabona. Kumbe bamuhamagaye wanga wanga. Kumbe isaha yiwe barayifite ba Ildefonse. Ildefonse, 是这个吗？ mumpereze isaha yanjye. 很简单， Niba ushaka isaha, turagusaba ikintu cyoroshye. 叫声大哥， Icishe bugufi upfukamire. 跪你妹！ Isaha yawe uraza kuyibona, ntabyo nakora. Eh, isaha yiwe batangira kuyikina agapira yamo. Kumbe isaha yaragiye imanuka hasi, kandi hasi ni kure, iraza kumeneka. 怎么了？ Mukoze ibiki wamenye kwa nakijugunye cyanga gusaba. 你就给番薯才有病。 Yamukoze ibiki kigoyi batita yamu. Kumbe umwana yambara undi, batangira kurwana. Isaha yanjye utumye imeneka. Batangiye kurwana. 要不要过去帮忙？ Mane tubakize icyo tubihore, reka baginga barwane. Ntibwatinze kwa diregiteri niwe wabitangiye. 各写一份检讨，相互道歉。 Rero turagira ngo hagati yanyu namwe mwandike iretiri igaragaza ko musabye imbabazi mutazongera kubona. Ntabwo nasaba imbabazi. Niyo mpamvu yatuma nsaba imbabazi kandi ari uwanyenjejeho. 道歉就 Niyo mudashobora gusaba imbabazi, 宣布处罚。 mwese muraza guhanwa. 道歉？凭什么处分我？ 不管 Ntabwo njye nasaba imbabazi. 打架就要道歉。 Ni gute mutasaba imbabazi kandi mwakoze amakosa mwese? Musabane imbabazi, mwandike iretire. Kumbura ahangawe afata icyuma, ujya gukora ibiki? Fata icyuma mwana ribaga we, biraka shira hasi. Yafashe icyuma yibagaho gusaba imbabazi, umwana yakwibaga. Barakwereka mama yaje ku kigo aze kureba, kumbe mwarimu ari hakuno. Mwarimu, 伤口不深。 umwana ameze neza, ntugire ikibazo, ariko gusa umwana ni ikihebe. 就别提 Papa wiwe ari 了， urambaza ngo iki? 什么这样的 Urambaza papa wiwe? 大了，你说有这样当 Papa wiwe iby'umwana ntabwo bimureba. Sasa umwana ari ahangaha arumva yuko papa wiwe batumuri hafi, yumvisha ko papa wiwe 早点死 wumva amagambo, ndagira ngo wumve amagambo. 还是他爸呢？ Nanjye nubwo mbere nyine mujye mureka dusobanukirwe, nanjye nsobanukirwe, ni ubwa mbere mba nyibonye papa we ko mutazanye. 就别提孩子他 Urambaza ibiki? 爸了，居然说什么 Papa wiwe ntago yita ko yabyaye, ntabwo yita kuri uyu mwana ko ari uwe, ameze nk'aho yamubuze. Muri make 死了算了， afite se atamufite. 你说有这样当爸的吗？ Rero nagakunda umwana we, papa we nagakunda. Sasa umwana uruhanga arabyumva, yumvishe ko se atamukunda kandi umwana kuba ariho ntacyo bivuze. Sasa nibwate ku ruhande barakwereka ambirasi zihari, ambirasi zihari, kumbe ambirasi zizanye za ambirasi zitwara imirambo cyangwa mu kimwe bakomeretse, bafate buri kimwe cyose. Sasa ku ruhande barabwira platoon ajuni, platoon ikigo bita platoon ajuni. Sasa unit ya mbere n'iya kabiri, hakuno hari impanuka yabaye ku kigo bita Junior High School. Junior School, mureke njye kureba n'umwana wanjye. Sasa nta kindi cyabaye, umwana yahisemo kwiyahura. Wanga yafashe umwanzuro wo kwiyahura, ntago wabyacaho. Kumbe inkweto ni iza Wanga, murazizi. Wanga yafashe umwanzuro wo kwiyahura. Papa we nawe ahari ngo nagakunda umwana we, niyo mpamvu ibi byose bigiye kuba. Ndabinginze mu nyumve kwanga we, kumbe na se ahari burya ngo umubyeyi wamurakaza akagukaraba akanakuvuma, ariko iyo ugeze mu bibazo nibwo umenya yuko nyoko aruha akubyara anakurera. Umubyeyi uri ahangaha yatandukanye n'umubyeyi, yatandukanye n'umugore, ariko ntibivuze ko umwana atari uwe. Yatangiye kwirukanka, kumbe ku ruhande hari uri kubira muri bayinocula. 如果我真的 Naketse ko birangiye 到了危险， nyiri muri ibyo bibazo. Sasa ari kureba muri bayinocula hari uri kutubwira, kumbe ikigoryi ni kizima, 第一时间赶过。 Intanga ni nzima we, ikigoryi ni kiracyari kizima. Wanga 阿梅呀， hakuno ibyo yari yakoze byose agira ngo arebe papa niba amukunda cyangwa papa we atamukunda, yagira ngo arebe koko ibyo mama yavuze cyangwa niba ari ukuri. Ikigoryi cyaragiye gifata akadahumeka, kiragenda kijira mu mazi, wagira ngo niwe, kiyambika imyenda ye cyambara ubusa. Nyina yarabirebye arumirwa, icyana cye ni ikigoryi, ni igisazi. Yafashe akadahumeka ayambika imyenda ye. Kuba umubyeyi yakuze hakuno, kuza hakuno hari impanuka nta muntu uhari, arareba ni papa wa Wanga yize kurya. 大爷， Yemuze nyihanganire, 跳湖， nta mpanuka yabereye hakuno, 跳湖那孩子 impanuka y'umwana w'umuhungu wasimbutse mu nyanja akiyahura. 还跳湖呢， Impanuka 就是个做 ibyabereye hakuno ni icyari cyaguye mu mazi cya kadahumeka cyambaye inifomo, 现在这孩子 nicyo polisi yafashe. 真不叫人省心。 Naho iby'uwo mwana ntago mbizi. Urahanga yumvishe yuko bimeze nk'agatego, yumvishe ko icyo batabaye ariko adahumeka, ari ipupe, ari ipanshi yari mu mazi. Umwana yari aho hafi, yari ategereje kureba ko se yaza aje kureba ibyabaye. Yasanze se amukunda bya nyabyo. 吗？让大家 Wakoze ibiki? Sasa kayoyo kaje kumureba. 你觉得有意思吗？ Abantu benshi bagushakije, benshi bazi ko bakubuze. Wakoze ibiki? Yoyo yamujugunye isaha ye, agahinda ni kenshi kugira ngo urya. Sasa yoyo yaraje amubwira ati nari nkuze n'isaha yawe, ariko abantu benshi bagushakira hirya no hino bazi ko wapfuye. Ikigoryi cyambaye ubusa cyakuyemo imyenda yose, kumbe se yamuciyeho. Dore uburyo abisikana na se. Umwana ari kugenda, ise ari kugenda aca ku mwana we, barabisikana. Umwana agize gutya, dore papa wiwe yaciyeho, undi acaho n'undi acaho. Hey! Sasa barakwereka Wanga kwanga Wanga yambaye ubusa mu muhanda. Abantu batangiye gusa, yewe yewe, mbega urushingo, mbega urushingo, yewe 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 yewe, mbega imbutura. Batangiye kugaseka. Ni kwa Wanga. Wanga kwanga wanga. Yafashe ibyapa ashira imbere n'inyuma, ibyapa akimbere akinyuma. Yewe yewe, mbega umusaza! Abantu batangiye kugenda bamuseka mu mujyi hagati. Umubyeyi kumva ikigoryi kiri gutaha, ikubutana na nyina, akubitana na nyina, azi ko yapfuye. 我也实在管不了你了，你爱干什么就干什么吧。饭在。 Sasa nyina waramumenyereye, ntabwo atungurwa n'ibyo umwana akora. Sasa ku meza nari nateguye ibya saa sita, wari kuza kurya urabisanga ku meza. Umwana yongeye abonye isaha ye, ayikunda kubi. Gusa icyo amenye, papa wiwe aramukunda, nicyo asobanukiwe, papa we aramukunda. Reka tuze ku ruhande ku ishuri, abandi bana baramwita igisazi, baramwita umusazi, bakamwitaza. Buri wese umubonye aramwitaza: "Ya dore igisazi, wava mu nzira, igisazi kinyureho." Baramwitaza, dore cya cyana cy'igisazi, dore na Ildefonsi na bagenzi be. Ariko si ibi ni iki? Yewe, sasa wa mukobwa wakeneye kumushimira, ariko nawe ntago amwitayeho. Ibyo yakoze byose ni agahomamunwa. Yahuruje polisi, ahuruza abanyamakuru bane bose ngo hari umwana wo ku kigo Junior High School. Ariko ibyabaye ni agahomamunwa. Ku ruhande nta kintu cyabaye. Ku ruhande umwana yamwandikiye iretire, yaramwandikiye aramubwira ati: "Nyuma y'amasomo ndagukeneye." Umukobwa asubiza ikigoryi hakurya: "Kubera iki? Urashaka ko dukora iki?" Umukobwa aramusubiza ati: "Ndagushaka cyane nyuma y'amasomo." Batangiye kujya bandikira: "Hagarika ibyo bugoryi kandi kunyandikira, hagarika." Ikigoryi gisatira intebe. Isi yabonye yoyo nta mutima mubi, yo yamwitayeho, yamuzaniye isaha ye. Ikigoryi cyabonye ko abantu bose atari kari babi, kuba yaravutse nabi, ababyeyi barashwanye. Cyaba ikigoryi jya hakurya. Ntabwo ariko abantu bose ari bari babi. Burya kuri iyi si ntabwo abantu bose ari kare babi. Gusa simvuze yuko ababi badahari, ariko n'ababi barahari. Gusa niyo mpamvu Imana yaduhaye ubwenge ngo dusobanukirwe abo babi, tubirinde. Sasa umwana aparika hasi, abandi baraseka, abandi baraseka. Ya bwatinze, yoyo yamuhakane yuko uyu munsi ataraza kuboneka, atabyemera kuza. Yoyo yashirye kumbe kananga, fata igikapu, ngarurira igikapu, fata igikapu, arakirukankana. Turi mufate ku mwaka, mufate ku mwaka. Ariko ko si biniki nta bantu mwe mwakwize kwambika abana banyu imyenda ibakwiriye. Ukumva nk'umwana ngo yafashwe ku ngufu, ariko ubaza umwana utangiye kumwambika umwenda umeze nk'umukandara. Dore koko ibi ni ibiki? Mwakwize kwambika abana, mwa babyeyi mwe, mureke kwigisha abana banyu kwambara ubusa. Umwana nk'uyu kugira ngo afatwe ku ngufu, usanga n'ababyeyi bagira mu ruhare. Mutoze abana banyu kwambara ibintu birebire, bibitegure guhisha byinshi byabo. Urumva yeee, sanga umwana utangiye kumutoza utujipo, utumukondo waze, utuntu nk'utwo akiri mutoya. Burya ngo umwana apfira mu iterura. Sasa ku ruhande araho yamujyanye, uwo ka kamera ari gufotora. Yaraje atangira kwikirana se, yamenye ko papa we nta mutima mubi afite kandi atamwanga, ahubwo akunda umwana. Burya kuba warashwanye n'umubyeyi cyangwa mu kimwe ukaba uri umubyeyi ugatandukana n'umugore, ntibivuze ko abana baba bafite mu busembwa. Yeee, ni ukurenganya umuziranenge. Ku ruhande yinjiye kwa se, ise ni umukire, ni umukire ashafite inyubako. Kugera hakuno yinjiye we na kayoyo kuri iyi minsi. Yewe, kumbe ku ruhande, yewe sheri, kumbe wa mugabo papa wa wanga afite undi mugore, afite undi mugore. Karabaye, mama we yashatse undi mugore kandi bafite n'abandi bana. Yatandukanye na nyina wa wanga, bamaze gutandukana. Ariko manange sheri, ariko sheri maje kudana tutafari nayo kubakisha ndi kuvuga. Kumbe yaje kureba gashikike, kumbe yewe mama. Sasa ku ruhande umugabo afite undi mugore, mama yaragiye ashaka undi mugore ku ruhande. Kumbe mwana yitsibye mu kabati, araza akanyaruka akaza agasura gashikikiwe, fitanga kapare yakaza akamufotora. Yamenye yuko se nta mutima mubi uri muri iki, uri gukora ibiki? Kuki uri kumufotora? Ni ukubera iki? Yewe. Akana karavuze, yaritegereje umuntu mushiki we nawe ni muvandimwe afite. Ise yabyaye ku ruhande, amuhereza igipupe. Burya abana nimugashwane mupfa iby'ababyeyi, abana mujye muharanira gukundana, iby'ababyeyi ni iby'ababyeyi. Kandi nawe niba uri umubyeyi ntukangishe umwana wawe se. Niba umugabo yaraguhemukiye akagutera nk'inda, ntukamugire ute, ntukamwangishe se. Iyo warabyariye mu rugo ntibivuze yuko uwaguteye inda atari papa w'uwo mwana. Ujye umukunda kandi umuhe n'agaciro. Ntukite ku cyabatangije cyangwa ku cyatumye umubyara, yaba yarakubekeye yaba afunzwe, ariko ntukamwangishe umwana. Amaraso ni amaraso. Kuki uriya mwana wamufatiraga amafoto? Kuki wamufotoraga? Hariya naho ni mu rugo. 这么晚，爸妈都担心了吧？ Ati nyine kugira ngo nari nyine kugira ngo ndebe mushiki wanjye gusa nyine bwije, taha bwije, wihangane kuba nagutindije. Akana k'akanyabwenge kara. 其实 yewe wanga, 我今天很开心。 Babare ku by'uyu munsi n'igihe cyanjye. 我一直都是在家里学习。 Gusa nyine mbabare naketse yuko nari ikindi kintu kibi, ariko 今天出来玩 ntasobanukiwe yuko igihe nakoresheje cyari cyiza kandi n'ibyo nakoze byari byiza. 时间 Gusa ndagushimiye. 家里学习，今天出来玩还是第一次，谢谢你。 Ndagushimiye. Shyishyi ni ugushimira. Yaketse yuko umusore aho amujyanye ari ahabi, ahubwo yaramujyanye gukora ibyiza, gusura mushiki we. Bwatse ku ruhande. 我要告这男人重婚。 Sasa twaba tuje ngo iyi foto uyihindure. 怎么样？ Ayigire nini? 能告。 Ihindure iyi foto. Izanye ifoto. 可以告，但你不。 Wa mwana iyi foto ntabwo ari wabikora. 妈提出起诉。 Ahubwo wabikora ni mama wawe. Sasa ku ruhande umwana yazanye ifoto, mama we ayijyane kuyihindura. Umwana urahanga akunda mushiki we, yazanye ifoto ayijyane. Nakererewe wa mwana we, nakererewe. Ku ruhande afata amafaranga, afata buri kimwe. 自己解决。 Sasa uyu munsi ntabwo naza kugaruka ku mugoroba. Aya ni amafaranga uraza kurya ifunguro. Gombe! 知不知道？ Umwana avuze mushiki we ko afite mushiki we, nyina amukubita urushyi. 爸要坐2年牢。 Bya mushiki papa yadutaye imyaka igera kuri 2, twaratandukanye. 15天，15天我早告了。 Sasa umwana uruhanga we yasobanukiwe yuko mama wiwe atazigera akunda mama we, mama wiwe atazigera akunda papa we. Umwana yafashe ya foto arayica. Yari akeneye ngo ifoto bayigire nini isa no ku isaha ku buryo bayandika mu nzu. Ni ifoto y'agashiki ke. Yabonye yuko ibyo ari gukora byose ari ubusa, afata umwanzuro wo kuyica. Aturanye ndabizi byose urabizi. 懦夫。 Uri ikigwari, nta na kimwe uzi kuri byose, nta na kimwe uzi. Ya ku ruhande aho wangari yoyo yaraje. 放弃吧，毕竟是爸爸。 Ati mama, mama wawe aba ahangayitse ibyinshi byatewe na papa wawe. None wagira ngo nkore iki? Ngume mbireberere nk'irobo, ngume mbireberere gutyo gusa. Ya 其实 sasa uruhanga we ati wanga 去参加什 burya koko mu buzima nawe wakwishima igihe cyose, kandi nawe wagira ababyeyi bamunyura nk'uko abishaka. 那你还应承？ Ntacyo nabihinduraho. 但是每当我考第一名的时候，他们就会夸奖我。 Nanjye meze nk'uwahumbye ababyeyi banjye babana batishimirana, nta byishimo. Nanjye ubwanjye simfite kwishima, nanjye simbikunda. 开心。 Muri make 像你这样子 nta mwanzuro ufite w'icyo nakora. Agakobwa kari ahangaha karihebye, nako karihebye agahinda ni kenshi, kabayeho kihebye, kabayeho mu irungu kubera ababyeyi bahora bashondana. Mwababyeyi mwe mwabonye impamvu usanga abana barahora bashwana, barahorana agahinda kubera iki? Kubera bituruka ku babyeyi. Kumenya. 像你一样听话，专乖他的父母，累死累活学习他的老师，虚情假意他的同学，将来的喜欢送给我都不要。你以为你很酷吗？你只是脆弱，你怕受伤，你伤害别人来保护自己，这都是你的自卑，你的懦弱。你什么都不懂，什么都不懂，逃避责任，逃避逃避伤害。 Bwana bwarashwanye. Ceceka, ceceka, funga umunwa. Uri ikigwari. Bamwise ikigwari. 非常生气。 因为悠悠说的。 Sasa akana aho kari nibyo kari kwibuka. 因为这种逃避和胆怯，一种习惯。 Ibyinshi ni ibiri kutuganirirwa. Ese byagenze gute kugira ngo uyu mwana yice mama we, yice ababyeyi be? Byagenze gute? Kurikira filime aho umwana ari. 爸爸带我去游乐园，摩天轮好高。 Ati nifuza kugira ngo mama na papa umunsi umwe bazasubirane. 害怕掉下去。 爸爸搂着我，爸爸的手臂很有力。 Ati papa ahari yamfataga nk'umugabo ukomeye, akamfata nk'umugabo ukomeye ku gitangaza ku buryo bwiwe. Mwana yagiye ahinduka buke buke, amaze guhinduka ariko papa yageze amfata nk'umuntu ukomeye kuri we. Uyu ni wa muganga uri kubaza umwana. Yari umunyeshuri, yari umwarimu. 5月10日。 Barakoreka sasa 2012。 距离那次争吵已经过了一个星期。那之后， ati yaramubwiye ati burya mu buzima ntabwo ikintu cya mbere gishobora kuba cyahindura umuntu, cyangwa mo kimwe ngo ibintu bizakugeraho bihinduke, niba ari kuzakina uhinduke ube umukire, ntabwo byahinduka. Ariko gusa umuntu we ashobora gukora uko ashoboye bigahinduka, ashijemo imbaraga ubwe yakwihindura agahinduka undi. Umuntu ubwe yakwihindura agahinduka undi akaba undi, ariko ibihe bizakuzira byo ntabwo bihinduka. Niba uzakena urakena, cyangwa niba uzakira urakira. Umwana urangaha we nawe bamugiriye inama bati wahindura imico yawe ugahinduka. Uraje kureba Yoyo, yaraje kureba Yoyo nya we nayo muri iyi minsi ntibabanye neza. 自己多吃点，长。 Kugira nkongerere. 谢谢阿姨。 Urakoze shishayi. Mama. 在干什么？我吃饱了。 Nge ndahazi, ndahazi. Warahazi. Sasa kari ahangaha ko karamukurikiye. Yewe bwashwanye wamugiye ngo njya kure. Yewe yewe. 不能乱进懂。 Kuki utinyuka kugera mu cyumba cy'umukobwa? Ye? Ibazo usanze nambaye ubusa. Ba. Kira nicaye rega, kira nicaye. Wamugiye ngabo. Ni ka Yoyo. Umwana ageze gutya yabonye Yoyo ari kumwe na se ku mafoto. 我是来道歉的。 Nari nje kugusaba imbabazi. 那块手表是我的最后一件生日礼物。后来，只有我闯祸的。 Umwana urahanga we yari yabwiye Yoyo amagambo mabi, yaraje kumusaba imbabazi. 每一次来， buri gihe buri muntu agira uburakari, ku buryo uburakari bwe bushobora kuba bwamuzamura mu mitekerereze bikanatuma yakwica. 也不希望他不来看你。 Urahanga baramushimira kuba aje gusaba imbabazi. Aka kanya nafashe umwanzuro wo guhindura imyitwarire yawe, guhinduka nka bundi, nanjye nkagira ibyiyumviro nk'abantu, ngatekereza nk'abandi bose. Yarahindukiye arebe Yoyo, yamukubise amaso aramureba. Yoyo akana karanga yatangiye gusekamo. Umwana nyuma na nyuma yatangiye guseka. Burya urukundo ntaho rutaba. Ize gutya abonye yasaha yiwe n'agakobwa ko kari gatangiye kujya gatekereza. Yewe Yoyo, karame mama, kuki watinze kuryama? Ese mama, ese birashoboka ko umwana mutoya nawe yakwiyumvamo ikintu kimwe, akiyumvamo urukundo? Yego birashoboka. Mbwira uwo ninde? Uwo muhungu ninde? Mbwira. Mama ni ukuri. Nanjye mu myaka yanjye bigeze kumbaho ngana nawe. Byagenze gute? Igihe kimwe 整整2年，我 Sasa atangiye kuganirira. 学 Nanjye icyo gihe nanjye ndi umunyeshuri. 收到纸条， Nkajya nandika n'umuhungu turetere nyine dukundana. Eh, 后来呢？ nyuma yaho byagenze gute? 后来大家 Nyuma yaho 中见面 baje kumuhindurira ikigo, 的次数也少了， baramujyana, 偶尔有几封书信 tuza gutandukana gutyo. 联系了。 Naramubuze muri ubwo buryo, bamuhinduriye ikigo. 好可惜呀。 嗯 Nose ntabwo byaguteraga ikimwaro? 啊， Oya, 喜欢一个人就是要 ahubwo byari byiza cyane, byaranshimishaga. 那会 Muri make nawe niba uri mu rukundo, guma mu rukundo. 睡吧。 Eh, buryo umwana natinyuka akaza kuvuga ati mama nakunze kanaka, ntukayimukuremo, ahubwo ujye umwigisha urukundo icyo ari cyo n'ikitari urukundo, ku buryo banakubagana bagakora ibidakorwa. Hey, ni bwatsi ku ruhande. Hey, Kananga asigaye ashiraho aramo akabyukira ku gihe, bose basigaye babyukira ku gihe. Akana katangiye kugenda gahinduka, gahindura imyitwarire yako umunsi ku wundi. Yeah. Ikawanga. Eh, yatangiye kujya yitaho burya mwa bantu mwe. Nubona umuntu agira umwana uzamenye ko yabuze umukunda. Ariko buriya isaha ku yindi, igihe cyose abazaza, ntuzihebe. Ku ruhande ugasanga aramutegereje. Yewe yewe, kumbe ari gupepera mama w'umwana ara. Yewe, kumbe yamenye yuko nuriya wambwiraga muri mu rukundo nuriya. Yeah. Kana kagira gutya kagatera akajisho umukobwa, burya urukundo naho rutaba no mu bana rubamo. Yewe kutavuga uri kureba iki? Ubundi bwana burabibona. Filime ya kuno. 悠悠， Yewe yoyo. 什么事？ Yego. 班长，老 Yewe. 做 Hano mfite ibibazo byananiye. Irida post yakoze hakuno, nagira ngo nsobanurire bino bibazo. Ibi ni ibiginga byatangiye kuza, gatangira gufuhamo. Kigoryi Erida Fonse yakuze hakuno, kumbe afata ikaramu nyimujombe ngirebe nica umuginga sikigarewe nica umuginga muri gasure nkora iki? Ah, nta kindi kiri ku ruhande. Aho umwana ari afata utwo kurya two ku ishuri, asigaye akunda kwiga, afata ibitabo. Hey! Kumbe nta kintu cyabaye, burya nta muntu utahinduka. Yatangiye guhindurwa n'urukundo, ahindurwa na yoyo. Iwabo haba hari urusaku, agafata igikapu, agafata urugendo, akigendera, akajya gushaka ahantu hatuje. Hey! Umwana arageza agafata ibitabo akiga. Burya ngo ntagira n'umutima ushaka, icyo ushaka cyose wakigeraho mu buzima, icyo umutima wawe ushaka cyose wakigeraho. Ku ishuri umwana asigara. Yewe dore ngi niho muwakanjye nakoze, iyi niho muwakanjye nakoze. Sasa yoyo agashimishwa no kubona umusore wacu agenda ahinduka. Yoyo yinjiye mu buzima bw'umusore, atangira kugenda ahinduka. Ku ishuri baririrwana umunsi kundi, baririrwana. Yewe ubundi butangira kugenda bwongorerana, intebe zikegerana. Ikigo bamugingo ndakuri gasi nje gusobanuza filimira. Umwana ntiyaryamaga ijoro ryose, yararaga ari kwiga. Kumbe ikigoryi, ikigoryi, undebere undebere, dore filime. Arambura igitabo, arakirambura, amara kukirambura, kumbe kirimo kirareba amafoto y'urukozasoni. Nyina arabibona, dore igitabo ari kureba cyakanagira ukarabe, yabona ari kureba akanagira ukarabe. We uyu mwana umenya yageze muri ya myaka yayindi usanga akana kagira gutya kakarota, kakarota ishyano. Umwana yarose ishyano tu, yarose ishyano. Hari ukuntu umwana arota ishyano. Sasa agakobwa karangana ko kagize gutya akabona ubutunda pera bwaje. Yewe data uzi ko yewe data we uzi ko yewe mama we. Kabonye imibiri yabo itangiye kugenda ihinduka. Agakobwa ari ukuntu kagira gutya. Hey, yewe chini, ibi ni biki? Uyu ni wanga kwanga. Reba ukuntu yakoze umukoro, reba ukuntu yakoze umukoro. Birashoboka se? Ibi ntago bishoboka. Kwanga wanga tangiye kujya akora imikoro, abarimu bagatungurwa, bamuziho ubugoryi, bamuziho kwigomeka. Sasa ku ruhande niki? 其实偶尔偷下来也挺不错的。 Nifuza ko nyine muri giruko uko dusohotse mu ishuri twazajya tuba turi kumwe. Sasa nako gatangira kujya gatekereza kamwigana uburyo agenda afunga amaso. Bombi barakundana, burya urukundo rusigaye mu bana, abantu bakunda urukundo bakigira ahanini usanga bita ku byo umuntu afite, bakita ku butunzi, ngo nagukunze kuko uri iki, akagukundira icyo uri cyo, ariko wareba sasa yoyowe aba afite no gukora kwiga amukocinga ku ruhande, yewe ndimo kwiga windagoye. Sasa mwarimu Rosine we hari kwigisha. Sasa ku ruhande ngwino tujya gukina agapira, dukina agapira, ndaje mwarimu mukwepe. Sasa bakaza bakikina agapira. Iminsi yakomeje kwisunika. Burya urukundo nababwiye ngo urukundo rusigaye mu bana, abantu bakuru nta rukundo bakigira, dore urukundo abarusigaranye ni abangaba, ni abana bato. Naho abantu bakuru usanga bishinze ku butunzi, n'ugukunze aragukundira icyo uri cyo. Batangiye guterana amaso, yewe nanyangiye n'ubwana burakunda, yewe mbabarira napfukamye n'aya mazi babashya, yewe akajugunyira imyenda, uri kwambara bwire bwidumbaguza. Yewe nurebe hakuno, ndebe iki se ngo urebamo iki? Karagira gutya karunguruke, kamaze n'iminsi kareba ibitabo bya Karagira ukarabe. Batangiye kwanika imyenda hakuno, banika imyenda. Sasa yuya wahari agashimishwa no guhinduka k'umusore yahoze ari ibandi, yigira impumyi ku ruhande, ariko si niki, dore amaboko y'abana batangira gusatirana, dore aramufata washigogiwe. Dasa agakobwa kagasekamo kubona Wanga atangiye kugenda ahinduka mu buzima bwe, atangiye kubushira ku murongo, nikinda kure akosemeze bite. Reka tujya mu rugo, tujya mu rugo, kumbe ahantu bari hari ryabandi Wanga kigoryi, turongera turahuye sha, waranuburiye sha, ryabandi yatuburiye akarijyana kwa mama, kwa mama nyinyi akarigurira uturyo. Mugaruka sha, we yaranituburiye. Sasa arisigira iko filime impapuro, filime iri hakuno. Aho umwana ari aratekereza byinshi, n'umukobwa nawe ahari ntagakiryama, kugira ngo akamyikuremo, ariko ibintu by'urukundo reka mbyikuremo, sinzira burya urukundo nawe warwikuramo. Urukundo baravuga ngo ni impumyi, urukundo nyarwo ntago rugira amaso, urukundo nyarwo ni impumyi. Sasa barakurika mu ijuru, harabaje ko tubona Eridafonsi na bagenzi be. Sasa baje hakuno, aribyo batangiye kugenda bareba nibiki. Ereka n'ubwa mbere nanjye mbanyibonye. Sasa haribyo bibye ku ishuri, haribyo bibye, umenya bibye ibizamini. Nibwo ateze ku ishuri Wanga ase kumbe ibigori byagiye by'ibi bizamini. Ikizamini cyose Eridafonsi yatangiye kugikopurura, akirya kopi cyose yari agifite. Uyu munsi inyuma ya testi mwakoze, hari umunyeshuri dukeneye gushima wakoze neza. Sasa Eridafonsi we arabizi ko yakoze neza, yanibye impapuro z'ibizamini, yariye kopi, byanga byakunda ni Eridafonsi uratsinda. Ninde mu munyeshuri wagiye gushimirwa? Sasa Eridafonsi kubera yizeye azi nicyo yakoze, yariye na kopi. Eridafonsi arahaguruka. Sasa ntabwo Eridafonsi ahubwo ni Wanga, Kwanga. Eridafonsi araseba. Kwanga Wanga. 大壮同学，你怎么那么急啊？ Eridafonsi ntabwo ari wowe. Abandi baragiseka, cyari cyahagurutse kubera ko kizi ko cyakopeye, kizi ko cyakoze ibyo cyari kizi ko aricyo bigiye gushimira. Ngo iki nyakuba? 我考多少分啊？ None ngiye amanota yanjye nabaye wa kangahe? 73分， Wabaye mu 73. 进步很大， 73. 也值得表扬。 Wa kigoryi we n'urusura rubi. Eridafonse ararakara. Uwo bagiye gushimira ni kwanga wanga. Kwanga wanga. Ikigoryi cyarebye ibyo cyakopiye ntabwo ari byo. Cyane kwibita. Sasa kwanga wanga arakenewe hano imbere bamushimire. Yitwaye neza muri test bakoze. Sasa ageze gutya arebe ibyo yakoze byose. Yafashe impapuro nyinshi Eridafonsi hari icyo yapanze. Sekamo wakoze neza. Ya, baramushimiye umwana yatangiye kugenda ahinduka mu buzima. Dutangira n'akana k'akihebe, ari akana gakora ibidakwiriye, ariko uyu munsi ni umwana mwiza. Abandi bana bafatira urugero. Ku ruhande Eridafonsi yafashe za mpapuro. Kurikira filime Eridafonsi fata gutya urupapuro aragenda rushira mu ntebe ya wa mwana. Kumbe hari akandi kana kari kubireba hakurya. Hakurya arakabirebye. Sasa ku ruhande wanga nawe hari yararufatira agatelefone. Kurikira filime. Aro karame papa. Ni kwanga. Ni kwanga wanga. Urashaka iki wa mwana we? Ati uyu munsi baduhaye test. Akivuga test. Wa mwana we ndahuze cyane. Ndi mu nama. Ntago wa ubu ndi mu nama. Turaza kuvugana nyuma papa. Yahamagaye papa mumenyeshe yuko yatsinze ku ishuri na mwarimu yamushimiye. Kwanga wanga. Sasa mwarimu aragukeneye mu biro. Urakeneye byihutirwa. Sasa umwana mu biro. Rwa rupapuro rwagaragaye. Kuki twaketse yuko uri umwana wahindutse uri umwana witwara neza mu ishuri naho wibye ibizamini? Ndarengana. Impamvu natsinze ni uko nararaga ijoro ryose niga kandi kuko nibyo. Sasa Eridafonsi izi ni impapuro z'ibisubizo byose twasanze mu ntebe yawe wicaramo. Urabivuga iki? Sasa Eridafonsi atangira gufata akavidiyo iby'umwana. Ati sinabona kuko uburyo mbihagararaho, ariko gusa ndabizi ko mutanyizera, gusa nta kindi nakora. Umwana ati ndabizi ko mutanyizera, gusa ikiri ukuri ndarengana. Nta kindi cyabaye. Eridafonsi yafashe akavidiyo agashira kuri YouTube, abandi banyeshuri baragenda bakaracicikana kuri za WhatsApp. Yendera kwanga wanga. Kwanga wanga yarahasebeye ngo yakopeye, abandi bana batangiye kugira musebya. Kwanga uyu munsi, wanga uyu munsi twagaragaje yuko ari igicucu. Abandi bana batangiye kujya bamuseka. Aho umwana ari ararengana. Mwabantu mwe ibi ni biki? Cyasebye, cyasebye. Abandi bana bakamumwaza. Sasa ku ruhande Yoyo nawe ahari yaramwishukuje. Umwana yaramaje guhinduka, amaje kuba umwana mwiza. Sasa umwana we nta kindi cyabaye, yarongeye agira umutima w'ubwihebe. Sasa Yoyo amukurikirana biragenda gutekurikira filime. Umwana agahindane kenshi mwabantu mwe birahirira he. Hey, wagize gutya rero kumva umwana ahari yaragiye ahagarara mu muhanda. Ese biragenda gute? Ahagarara mu muhanda, imodoka ziri kugenda, acunga hakurya hari ikamyo hari iri kuza. Imodoka feruje ivaho, feruje imaze kuvaho, Yoyo yaje aratabara cyangwa natabara umwana mu muhanda yambuka. Ibi ni iki? Ya modoka yaramwambaye biraherera he.